Komera. Komera. Ubu iyo undebye ntumbonamo umusore wukasha amakokero, nta kintu urimo umbonamo k'agakositimu mba nakoroganije mwa. Bill Gates, ndi kumubwira ukuntu ubu ngiye kuzana umugore, ni wowe rero, nta wundi, ntiwancika. Gira vuba ubwo, ihita umbwira love you, ndi kugenda. Love you se ku gihe cy'uzanye? Igihe nzanye? None se ubu uri kubona ntari umusore? Ndase uzanye iby'inda, ariko ngira akada gatoya, ngira akada. Umeze ute chou? Ese ko nagutegereje nkakubura, byagenze ute? Ihute, uri kundinza. Komera. Komera. Ubu iyo undebye ntumbonamo umusore wukasha amakokero. Amakuru y'iminsi se? Amakuru ni meza pe. Njye byaranze. Ibiki? Umva, niba ari inyatsi. Nyine ni ibiki? Niba ari ibibazo, umva, Sobanura, ni ibiki? Sinkibona amafaranga, nsigaye nkora bikanga, nta n'akazi. Yewe, ntibukeye kabiri isunguru zanjye baraziba, ishize n'iminsi ningahe ubwo, imyenda yanjye babarayanuye yose. Reka nkubwire rero, ibyo byose bikugeraho. Eh? Nta kintu urimo umbonamo k'agakositimu mba nakoroganije mwa. Ibyo byose bituruka kuki? Kutizera Imana. Icya mbere cyo wasenga, Imana iratanga byose, itanga amafaranga, itanga amazu, byose. Rero uwo ni Satani wakugezeho ahubwo se. Ah, Gusa ndi kukubonamo ibigote byiza n'amarinete ahengamye. Gote ka akagote. None se uwo wari utegereje namwumvishe muri kuvugana? Erega nanjye naba umusore, nanjye naba umusore, ni ukuri. Buriya noneho njye kubera ukuntu nari nakurose, nagutekereje, reba ejo bundi twari turi gupanga umushinga. Uzaze nkuganishe inzira y'iki? Y'ukuri n'ubugingo, kuko niyo nzira y'ukuri tugomba gucamo kandi tukamererwa neza. Ihi nyine, buretse, none se ubwo ni nko mu yihe nzira? Abapfumu se? Ariko se? Bill Gates, ndi kumubwira ukuntu ubu ngiye kuzana umugore, ni wowe rero, nta wundi, ntiwancika. Gira vuba ubwo, ihita umbwira love you, ndi kugenda. Love you se ku gihe cy'uzanye? Igihe nzanye? None se ubu uri kubona ntari umusore? Rero nazakora. Buriya iyo ndi mu rugo njya nk'imifuka 7 y'isoya, agafu gatoya gaponze neza, umutsima nk'ibiro 7. Urumva se ntazakora? Umugabo n'uri Ubu se urukumva ntazagushobora kuri iyo nda yawe nini? Nawe yizanye mu ibyinda. Oya, abapfumu bo ntago bakwiriye, ahubwo hakwiriye kunyura mu ijambo ry'Imana, tugasoma Bibiliya, tukumva amagambo meza arimo, akatuyobora iki? Inzira zo kunyuramo. Ese ubundi wanamugani, wowe se tera? Njyewe ariko se urabona ntarasizwe n'amavuta Ubu se- n'Imana? Yewe, reba uno mupira uyu ngo uzi ko wagira ngo ni muyo bananyibye ahubwo. Uyu se? Uyu nguyu, uyu mupira, ibi byose nambaye nabihawe n'iki? N'Uwiteka Imana. Ndase uzanye iby'inda, ariko ngira akada gatoya, ngira akada. Toka Satani kwa jina la Nibyo na Gerayo. Ni sawa, ni sawa. Murakomeye se? Eh. Ikintu cyaba mu Rwanda, uruntu rw'urusaza man, usigaye unteza man, ibisaza man y'ibijani nk'ibi ngibi. Erega chéri, nawe sinzi iyo cyari gikomotse, duhuriye mu nzu. Ntawe uzana umwana mukomotse, nsanze muri guteretana mwembi babiri. Erega byumva ibyo ndi kukubwira. Ariko usundi Damas, tubwizanye ukuri, uzi ko ngora chéri wanjye. Niko gashirira amenyo. Yirute kugira ubyemere neza. Chéri, ugiye kurwana, mureke n'ubundi n'inyamibwa. Wapi, mureke mwereke, mureke mwereke. Ubundi ibi ngibi, mfasha ongera umbwire. Chéri, wareka. Amagufa uri kuyararika kuri indi, uri kurarika amagufa kuri indi. Ngo nguyu ngongera umutatu kuza umuterera. Ni uko ntakirwana, ejo bundi nariha. Utakirwana. Ariko mbagusatuye. Unteratura umugore. Mbagusatuye. Unteratura umugore wowe. Ubu njye nagusatura. Wowe bigerageze. Muri abasore muhangana. Ubu njye ariko rata nibyo. Toka baby, kankubwire, sibyo? Nkubwire ko twubahana, ntabwo nkunda no kuki untera ibisaza nk'ibi ngibi ubu. Ariko reka nkwibariza akantu kamwe, sibyo? Uyu mwana waramubyaye? Ngo? Waramubyaye? Uyu mukobwa waramubyaye? Ni njyewe ubashije cyangwa uri kumenyesha? Mumbarize. Niko kabazwa n'iminsi, niwe ndi kuvumvura mbwiye. Wowe umbajije gute? Icyo nkubajije nicyo utari kunsubiza. Umbajije ute? Abazwa n'iminsi. Urashize none. Uremera ko mujyana? Bareka mugende. Nagende, njye nta gahunda mfitanye nawe. Sawa, yabyanze ngo bagende. Nibyo ngende kukubwira. Ndakubwira ati mvana umuhogo muremure imbere. Sawa, wongera. Jyana sha. Wongera uko pfora. Jyana. Wowe mu kugenda kwigenda ni n'ubugoryi. Urashize noneho. Imana iratanga byose, itanga amafaranga, itanga amazu, byose. Rero uwo ni Satani wakugezeho. Ahubwo se uzaze nkuganishe inzira y'iki, y'ukuri n'ubugingo. Yego rata. Yego, ibyo ugiye kuvuga nibyo natekereje kandi ni nabyo Imana yanyeretse. Yo, nimwe nashakaga rero. Wari uri kunshaka? Yewe. Ni nayo mpamvu nanjye mvuze ngo nigendere. Yeye, hoya we, hoya wigenda pe. Ariko se reka nkubwire, iyo umuntu aza kugutabara ugashaka kumushyiraho amarere ntabwo biravuga. Hari ikintu nibutse. Yo, yewe, mbabarira umfashe pe. Mbabarira umfashe. Harya ufite imyaka ingahe? 30. Aha, 30 sha, mu nzozi neza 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 uko byazaga ku murongo. Aho. Sibyo? Ufite umugore? Aha. Yo. Ibyo byose niko nabibonaga biza binca ku murongo nijoro ryabo. Noneho ntumbeshe pe, ndabyemeye. Wari uvuye he? Gutya nari mvuye kureba match kuri stade. Iyo match sha, iyo match. Aho. Mbona iyo match nayibonye gutya kurava kuri match, inyatsi zikuze zigushorera. Yo, ntureba ko utari Ufite angahe mu ruhago? So w'amafaranga ntiwanabikorera ubundi. Ibyo nabyo nari nabibonye kuraza kumbwira gutya.